Yes, reka nkwifuriza amahoro imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Kuri ya gahunda yacu yo kugezaho ubusobanuro bw'amazina, tugeze ku izina Alice. Aho uzasanga yitwa Alicia, ariko ahandi henshi usange bamwita Alice. Muri rusangire rw'ubusobanuro ni bumwe, aho iri zina rifite inkomoko muri rurimi rw'Ikidage ku izina Alice, rikaba risobanura umwana ukomoka mu muryango w'abakire. Alice rero ni umuntu ubushabutse, uzi kwambara neza no kwiyitaho, ariko ugasanga ari umuntu wiyemera, akaba yabwira abandi ko yambaye neza cyangwa ko ari umukobwa mwiza. Alice kandi akunze kuba ashabutse cyane cyane, amenyera abantu vuba cyangwa akisanisha n'ahantu ageze. Aba yifitiye icyizere kandi azi kuvugira mu ruhame. Alice kandi uzasanga ari wa muntu ukunda gukora imyuga cyangwa akazi gatuma ajya ahagaragara, akaboneka cyangwa agahura n'abandi. Alice akunda gushimwa, aba yumva ko ikintu cyose akoze yagishimirwa cyangwa abantu bakamubwira ko bagikunze. Alice kandi akunda akazi ke bitewe n'uko aba ashabutse n'inshingano ze zigeraho vuba. Alice kandi agira amatsiko cyane cyane, bigatuma abasha kwigana abandi ndetse no gusesengura ikintu cyose yumvise. Alice aba ari umuhanga uzi gukemura ibibazo, ariko rimwe na rimwe arangwa no kugira akavuyo. Alice kandi ukenshi uzamusanga akundana n'abasore barenze umwe, we wenda yumva ntacyo bitwaye ariko abandi babibona nabi. Hari aho ushobora no gusanga bamwibeshyaho, kuba bavuga ko akunda abagabo, ariko kandi ngo biba biri muri kamere ye kwemerana n'abantu badahuje igitsina ngo ariko nta kindi kibyihishe inyuma. Ngo ntibyagutungura kuzabona nasurana nabo, ariko kandi wasesengura ugasanga nta kindi cyari kibiri inyuma, nuko yumva yagendana nabo gusa. Mu mirimo itandukanye Alice bakora rero harimo kuba abanyamakuru, kuba abarimu, kuba abaganga, gukora mu nsengero se cyangwa ahandi hantu hatuma bamamara vuba, hamwe n'ibindi. Dushoje rero dusuhuza abantu bose bitwa Alice hamwe n'abo mu buzima basangiza iyi nkuru, kugira ngo bumve cyangwa babashe kumenya bindi mu bibaranga bashobora kuba batazi. Iri zina twifashishije ubushakashatsi bwakozwe n'urubuga babynames.com. nawe niba hari izina wifuza ko twagusobanurira rero, wabicisha munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, twazagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Turabashimira.